akaga gaheruka k'isi, ubwoba rusange bw'ahazaza, ibyago byisukiranya ku butaka no ku nyanja, umwiryane muri rubanda n'ibimenyetso by'intambara, nta cyizere cy'ahazaza bitanga. Ibyo biragaragaza ibigiye kubaho bikomeye cyane. Imbaraga z'ikibi zirihuriza hamwe kandi zikikomeza, zirashikamye ngo zitegure akaga gakomeye gaheruka. Mu isi yacu hagiye kubaho ihinduka rikomeye, kandi ibimenyetso by'imperuka birisukiranya byihuta. Ibihe by'umubabaro biregereje. Igihe cy'amakuba agomba kugenda yiyongera kizagera ku mperuka kiri hafi cyane. Nta munota n'umwe dufite wo gupfusha ubusa. Isi ihangayikishijwe n'umwuka w'intambara. Ubuhanuzi bwo mu gice cya 11 cya Daniyeli buri hafi yo kugera ku musozo wo gusohora kwabwo guheruka, kugarijwe mu buryo budakebakeba n'igihe cy'amakuba. Amakuba atarigeze abaho uhereye igihe amahanga yabereyeho. None twimereye nk'abakobwa basinziriye. Tugomba gukanguka tugasaba umwami Yesu ngo adupfumbatishe amaboko ye ahoraho, kugira ngo atwambutse ibihe by'urubanza biri imbere yacu turi mu mutekano wuzuye. Isi iragenda irushaho gusuzugura itegeko iryo ari ryo ryose. Vuba aha imidugararo ikomeye igiye kwaduka hagati y'amahanga, imidugararo itarigeze igaragara kugeza igihe Yesu azagarukira. Turi ku nkengero y'igihe cy'amakuba, kandi dutegerejwe n'imibabaro tudashobora gupfa kwiyumvisha kugeza uyu munsi. Twegereje akaga karuta kigeze kubaho mu bihe byose. Ibihano by'Imana bigiye kwiyungikanya vuba. Inkongi z'imiriro, imyuzure, imitingito, biherekejwe n'intambara no kumeneka kw'imivu y'amaraso. Ibihe by'amakuba biradutegereje, ariko twirinde kuvuga ijambo nubwo ryaba ari rimwe gusa ryo kutizera cyangwa ry'urucantege. Buri gihe Imana yagiye itanga umuburo w'imanza zacibwa mu gihe kizaza. Abagiye bizera ubutumwa bwayo bwagenewe igihe cyabo, kandi bakagendera mu kwizera kwabo bumvira amategeko yayo, bagiye barokoka ibihano byageze ku basuzuguye kandi bakagaragaza kutizera kwabo. Sinamenye yari ijambo nuko yaje yakerewe. Luka igice cya 17 umurongo wa 26 kugeza 30. Kandi uko byari biri mu minsi ya Nowa, niko bizaba no mu minsi y'Umwana w'umuntu. Bararyaga, baranywaga, bararongoraga, barashyingiraga, bageze umunsi Nowa yinjiye mu nkuge, umwuzure uraza urabarimbura bose. No mu minsi ya Loti nayo byari bimeze bityo. Naho bararyaga, baranywaga, baraguraga, barabibaga kandi bakubaka. Maze umunsi Loti yavuye i Sodomu, umuriro n'amazuku biva mu ijuru bigwa mu isi birimbura abantu bose. Niko bizamera umunsi Umwana w'umuntu azabonekaho. Matayo umutwe wa 24 umurongo wa 39. Ntibabimenya kugeza aho umwuzure wazi ukabatwara bose, niko no kuza k'Umwana w'umuntu kuzaba. Luka 19 umurongo wa 41 kugeza 44. Yesu aririra Yerusalemu. Ageze hafi abona umurwa, arawuririra ati, uyu munsi nawe iyo umenye ibyaguhesha amahoro, ariko noneho bihishwa amaso yawe. Kuko iminsi izaza ubwo abanzi bawe bazakubakaho uruzitiro bakakugota, bazakurinda cyane impande zose, kandi bazagutsembana n'abana bawe batuye muri wowe. Ntibazagusigira ibuye rigeretse ku rindi, kuko utamenye igihe wagenderewe. Ubu Mwuka w'Imana ari gukurwa mu isi. Imiyaga y'ishuheri, imigaru irimo inkuba n'imirabyo, umuyaga wa serwakira, inkongi n'imyuzure, ibihombo by'agahomamunwa by'ibintu n'abantu ku butaka no ku nyanja biragenda byiyungikanya. Abahanga bariruhiriza ubusa bashaka kubisobanura. Ibimenyetso biri kwiyongeranya ahatuzengurutse, kandi biri kutumenyesha ko kugaruka k'Umwana w'Imana kuri hafi. Byitirirwa izindi mpamvu zitari zo nyirizina. Abantu ntibashobora kubona abamarayika bafashe imiyaga ine
kugira ngo itabona uko ihuha kugeza ubwo abagaragu b'Imana bazaba bamaze gushyirwaho ikimenyetso. Nyamara igihe Nyagasani azategeka kurekura iyo miyaga ngo ihuhe, hazabaho isubiranamo utashobora gusesengura. Turi mu gihe gikomeye kandi giteye ubwoba. Umwuka w'Imana ari gukurwa mu isi buhoro buhoro, ariko ubudatuza. Kugeza ubu ibyago n'imanza bitangiye kugera ku bakerensa imbabazi z'Imana. Amahano araboneka ku butaka no ku nyanja. Imyiryane mu mibanire ya rubanda, kugotwa n'intambara, n'impuruza simusiga iteguriza ibyaduka by'incamugongo bigiye kubaho bidatinze. Imbaraga z'ibibi ziri kwibumbira hamwe kandi biriyongera kugira ngo bitegure amakuba aheruka. Vuba cyane bidatinze hagiye kubaho kwiyongera kw'impinduka zikomeye mu isi, kandi ibyaduka by'iherezo bigiye kwiyungikanya cyane. Ikirere cy'umwuka uhumanye nacyo hari icyo kivuga. Mu buhumyi bw'abantu barirata amajyambere ahanitse, imico mishya, mu gihe abakozi b'ijuru bo icyo bari kubona ku isi ari ukononekara n'ihohoterwa bitewe n'icyaha. Ikirere cy'isi yacu cyahindutse nk'inzu irimo abarwaye indwara zanduza. Uko ibintu bimeze muri iki gihe byerekana ko ibihe by'imvururu bigiye kutwisukaho. Ibinyamakuru byuzuyemo inkuru z'urwikekwe rw'intambara iteye ubwoba igomba kubaho mu gahe gato. Umwete no kwiyemeza mu bujura bwo gutobora amazu birakorwa kenshi. Imyigaragambyo ni rusange, ubujura n'ubwicanyi biriyongera. Ubugingo bw'abagabo, abagore n'abana butsembwaho n'abantu bayoborwa n'umwuka w'abadayimoni. Ingeso mbi zirakwirakwira vuba. Ibyago biri hafi, byiteguwe gusukwa ku migi. Ibintu biteye ubwoba bizahungabanya isi, kandi inyubako zikomeye za cyami zatanzweho amafaranga menshi byanze bikunze zizibasirwa no kurimbuka. Igihe ikiganza cy'uburinzi bw'Imana kizakurwaho, umurimbuzi azatangira umurimo we. Ubwo nibwo ibyago bikomeye cyane bizisuka ku migi yacu. Imana iha abatuye isi imiburo, twavugamo nk'inkongi y'umuriro ya Chicago, iza Melbourne, London n'iya New York. Iherezo riri bugufi kandi buri mujyi ugiye kuzasandagurika. Hazabaho urujijo mu migi yose. Ikigomba kunyeganyezwa cyose kizanyeganyezwa. Ibyago bizaba bingana n'urugero rwo gukiranirwa kw'abantu ndetse n'umucyo bazaba barahawe. Iyaba ubwoko bw'Imana bwashoboraga kwiyumvisha irimbuka ryegereje rigiye kwisuka ku bihumbi byinshi by'imijyi isigaye kuri ubu yararundukiye mu gusenga ibigirwamana. Igihe kiregereje ubwo imijyi ikomeye izahanagurwaho, kandi yose yakagombye kuburirwa iby'ibyago biri imbere bugufi. Soma urwa mbere rw'Abatesalonika igice cya 5:9, Ibyashuye 3:20, Ibyashuye 19:9. Mariko 13:37 hati, icyo mbabwira ndakibabwira bose nti mube maso, mube maso, mube maso.